ndabashimira mwese na buri wese ubuntu mwatugiriye mukaza kubana natwe uyu munsi. Ndashimira n'abagize uruhare bose mu itegurwa ry'uyu munsi mukuru n'ibi birori by'akataraboneka. Bavandimwe, imyaka 25 iruzuye ngeze kuri isi ya Rurema, nkaba uyu munsi nabatumiye ngo muze kumfasha gushimira Imana. Muri iyo myaka rero 75, nk'uko namwe mwabyivugiye, imyaka 47 ishize ndi umusasaridoti, muri iyo 22 nyimaze ndi umushumba w'idiyosezi ya Byumba. Ibyo nakoze bigashimwa nimwe mwabivuga kandi mwabivuze. Icyo gihe navuga ni uko nashobojwe n'ingabire z'Imana nakiriye n'abantu twakoranye n'abo twabanye, bakanshoboza kugeza ubutumwa bw'Imana nahawe aho nagiye ntumwa, ari mu Ruhengeri nk'uko mwabivuze, ari muri paruwasi ya Janja, ari mu iseminari nto yo ku Rwesero, ari mu iseminari nkuru ya Rutongo. Ibyo byose rero mbikesha ingabire y'Imana kandi mbikesha ubufasha bwanyu abo twagiye dukorana muri diyosezi. Rero mpamaze imyaka 22, ni naho ntinze kurusha ahandi. Ubu rero ikivi nateruye ndagishoje, ndacyushije, ntegereje umusimbura kandi ntazatinda, ndabyizeye. Mu gusoza iki kivi mu butumwa maze imyaka 47 nk'umusasaridoti na 22 nk'umwepiskopi, nabatumiye kandi mwanyitabye ngo dushimire Imana kandi twishimire ibyo twagezeho dufashijwe nayo. Nkaba nyishimira kuko yampaye abapadiri benshi. Ubu nkorana n'ijana 31, muri bo 115 nabona na diyosezi, abenshi ni nanjye wabubahaye. Dufite ababikira 146, abafureri 16. Turishimira umubare w'abakristo wagiye wiyongera. Mu 2000 twabaraga 467 na 17. Muri statistique zo z'ibihumbi 2017 dufite abakristo 773 n'abakristo 88. Murabona ko basa n'abikubye kabiri. Ibyo rero ndabishimira Imana. Amaparuwasi yavuye kuri 13, ubu dufite 21. Turishimira ibikorwa by'amajyambere twagezeho mu bufatanye n'abaterankunga n'ubuyobozi bwa leta yacu, ari mu burezi, ari mu buvuzi no mu mibereho myiza y'abaturage. Turishimira cyane ikenurabushyo rihera mu muryango rigamije kubaka ingo nzima, ingo zitanga ubuzima, zigatanga n'uburere bwiza. Dufite ibyiciro 4 by'abagize umuryango dukoreramo iryo kenurabushyo. Hari abashakanye twita ihuriro ry'ingo, hari abapfakazi twita abageni ba Kristu, urubyiruko kuva ku myaka 16 kugera kuri 25, n'abana kuva ku myaka 7 kugera kuri 15. Dufatanije n'ibi byiciro twiyemeje kwamurura ibyonnyi byonona ingo, ari mu bashakanye, ari mu bapfakazi, ari mu rubyiruko, ari no mu bana. Kandi koko rero imbuto zera kuri iryo kenurabushyo zirashimishije,
ndetse ziraduha n'icyizere cyiza cy'ejo hazaza. Urugendo ariko ruracyari rurerure kugira ngo twegereze abakristu ibyo bikorwa by'ikenurabushyo. Mwigenamigambi twakoze dukora yubire y'imyaka 25 y'idiyoseze mu 2006, twateganyaga ko mu yindi myaka 25 tuzaba dufite amaparuwasi 32. Ubu rero harabura amaparuwasi 11 kugira ngo twese iyo mihigo. Amashuri akeneye gusanwa, nakeneye kwagurwa, aracyari menshi, cyane cyane mu guteza imbere uburere bw'abakobwa. Twubatse ishuri muri zone y'Umutara, ishuri ryitwa Mary Hill, ishuri rya diyosezi. Nagira ngo mbasangize impungenge mfite nuko nigerejeho nsaba inguzanyo muri banki, nizeye kuzabona inkunga mu nshuti, ariko iyo nkunga iracyatinze. Ubu rero kwishyura uwo mwenda n'inyungu za banki biracyaturemereye. Bakristu rero ba diyosezi ya Byumba, mu gihe nitegura gusoza umurimo wanjye muri diyosezi, mfite isoni, mfite impungenge yuko uwo nzasigira iyi diyosezi, nzamusigira uwo mwenda uremereye, nkaba ngira ngo rero mbararike mumfashe gushakisha uburyo twawugabanya n'inshuti zacu. Bakristu inshuti za diyosezi, nkaba nongera kubashimira rwose ubuntu mwatugiriye, mukaza kudufasha kwishimira imyaka 75 maze, ndetse n'iriya maze mu sasaridoti. Nkaba ndangije rero mbashimira ubwo mubano, mbashimira impano mwampaye, rwose impano ikomeye cyane yantunguye. Ahasigaye reka mpinire ahangaha, mbahe umugisha kandi mbifurize namwe kuzagira inshuti n'abavandimwe bazajya babagoboka mu gihe nk'iki, ndetse no mu gihe kindi yenda cy'amakuba. Ariko uyu munsi rwose nshimishijwe n'uburyo mwankikije, murakarama, muhaguruke mbahe umugisha. Mwami shimirwa udukunda byahebuje, mwami shimirwa, turatura urukundo rw'umubyeyi mwiza, ruduha kuramba no kubahana, ruduha kuramba no kuramuka, tukazindukira mu ngoro ye kumutaramira. Mwami shimirwa udukunda byahebuje, mwami shimirwa. Nyagasani Yezu nabane namwe. Umugisha w'Imana ishobora byose niwamanukireho kandi ubaherekeze, w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mujyane kandi muhorane amahoro ya Kristo.